Sashimwe, Senyero, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Hanyuma bazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Nawe ndabasuhuje, mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Tugiye kugira umwanya mwiza cyane w'ijambo ry'Imana. Ndagira ngo mbanze nsabe uwateguye gusoma aze abanze asome ijambo ry'Imana, tubone gutangira. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma ahantu habiri. Ahambere ni mu bami ba mbere, igice cya 20, umurongo wa 11, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Aranditse ngo, umwami wa Isiraheli aramusubiza ati, mumubwire muti, ucyambara umwambaro w'intambara ngo atabare, ye kwirata nk'uwukuramo atabarutse. Aha kabiri ni mu Bafilipi igice cya 3, umurongo wa 12, reka tuhasome naho mu izina rya Yesu. Si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo hari fate icyo Kristo yamfatiye. Amena. Amena. Imana ibimugisha. Amena. Usomye neza cyane ijambo ry'Imana. Amena. Aya magambo dusomewe ni amagambo yose yerekana ko hari urugamba, ariko turabona ko hari n'abantu babiri batandukanye mu mitekerereze. Uyu mwami Benihadadi, umwami w'i Siriya, yendereje Ahabu. Uyu mwami rero Benihadadi yarwanye muri Samariya, abona arahatsinze, noneho yumva arashyikiwe, aravuga ati, reka noneho ntare n'umwami Ahabu, nawe niko biri bugende, ndi butsinde rwose. Mbese we yumva urugamba yarurangije. Amagambo yabwiye uyu mwami Ahabu ni amagambo akarishye cyane, yabanje kumutumaho intumwa za mbere, arambwira ati ugende mubwire uwo mwami Ahabu ko nshaka ibintu bye byose byiza byo mu gihugu, ndetse harimo n'abagore be beza n'ibindi bintu byose akunze, mubwire ko mbishaka rwose ko bibaye ibyanjye. Umwami Ahabu aravuga ati, uriya mugabo ndabona afite amaboko aruta ayanjye, arababwira ati mugende mubwire ko byose mbimwemereye. Noneho uyu mwami Benihadadi yumvise mbese ko yemerewe ibyo yasabye mu kanya cyangwa se yatumye, yumva ko ibintu byose ahubwo bidashoboka rwose. Noneho mugende mubwire uwo mwami Ahabu ko ahubwo noneho ahubwo atari uko mbihawe gusa, ahubwo mubwire ko nje kubifata rwose, ko nje kuza iwe nkinjira iwe nkafata abagore be beza n'ibindi byose, ibintu byose afite byiza byose nkabijyana. Mugende mubwire rwose ko nje noneho kubifata, ahubwo si ukuvuga ngo nabyemerewe gusa, ahubwo ndaje rwose. Uyu mwami abyumva avuga ati, umuntu si ukunyendereza koko, ko nari mbimwemereye, ubundi ibi byo kuvuga ngo agiye kuza noneho kubifata noneho noneho ni iki? Uyu mwami Ahabu atumiza abatware be n'abarwanyi, barabwira ati, ababwira ikibazo umeze kukimeza, baravuga ati uyu mwami Benihadadi yansabye ibintu nabyemeye, nsaba n'abagore banjye n'iki byose nabyemeye, ariko noneho ahubwo avuze ko noneho ngo aje kubifata rwose, ko aje rwose. Tukareba ati ntasoni, ese wari wayimwemereye ahubwo? Ati nari nabyemeye. Ati mubwire ko ubyanze. Abatwere babwira Ahabu ati, bwira Benihadadi ko ubyanze rwose ibyo bintu, ko utabyemeye. Ati none ikibyimbe kimeneke turebe icyo ashaka kugeraho. Nuko bagenda babwira Benihadadi ko noneho ahubwo ibyo yari yemeye rwose, ko yisubiyeho ko atakibyemeye rwose, ko abyanze noneho rwose. Benihadadi afata ingabo ze baragira. Ariko noneho aya magambo dusomye uyu munsi, nyine habaye ayo magambo y'izo ntumwa uko byagenze, nyine wabisoma ahangaha mu bami ba mbere igice cya 20, ariko turabona yuko
uyu mwami Benhadadi yavuze rwose amagambo akomeye cyane abanziza yanga dusomeye nonaha ngo nuko intumwa ziragenda zimubwira ibyo ahabo amushubije. Benhadadi arongera amutuma aramubwira ati ingabo zanjye zinkurikiye nizibona Samariya umukungugu uzikwira umuntu wese akabona uwuzura urushyi Imana zizabimpore ndetse bikabije Imana zi niwe yavugaga n'Imana nyinshi ubwo urumva si Imana imwe. Aya magambo dusomeye nonaha niho uyu mwami nyine ahabo yavuze ati umwami w'Abisirayeli nyine asubiza Benihadadi ati mumubwire muti ucyambaye umwambaro w'intambara ngo atabare ye kwirata nk'uwikuramo atababitse. Uva intambara igiye gutangira wambaye umwambaro w'urugamba nibyo koko mbese urabyiteguye wabukereye kurwana ntabwo ari igihe cyo kubyina intsinzi mu gihe utaratangira n'urugamba ngo urebe niba n'icyerekezo cyacyo. Uyu mwami rero uyu mugani aya magambo uyu mwami ahabo yakoresheje avuga ati mumubwire muti ucyambaye umwambaro w'intambara ngo atabare ye kwirata nk'uwikuramo atabarutse ni umugani wakoreshwaga muri biriya bihugu by'iburasirazuba bakunda kuwukoresha ariko ni n'umugani ushobora kubona mu ndimi nyinshi zo ku isi genda mu buryo bwabo. Abafaransa baravuga ngo il faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir abattu. Mbese ni ubuvuga ngo hari inyamaswa mbese yitwa uru ni mu cyangwa se uko umuntu yayita inyamaswa y'inkazi ubwo yo kuyitegereza ukavuga ngo uruhu rwayo ngo ndashaka ko muza kumpa aya ngaya mbere yo kuyica ni ukwibeshya cyane kuko ushobora kujya ugasanga bibaye ibindi urumva no mu cyangwa n'umuntu ashobora kuvuga ati ntawabwira intsinzi mbere yuko atsinda urugamba ibyo mbere ndumva bigenda byumvikana gutyo. Aya magambo rero dusomewe aha ngaha ni amagambo agiye kumfasha gusobanura aho twasomeye mu Bafilipi ibice bitatu umurongo wa 12 yavuzwe na Pawulo yandikira Abafilipi yandikira itorero rye cyangwa se itorero aho yatangije umurimo aravuga ati si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye. Amen. Urumva ko abagabo baratandukanye Benihadadi imitekerereze ye itandukanye cyane n'iya Pawulo. Benihadadi we yumvise ko yatsinze urugamba mbere yuko anarutangira nk'uko bisanzwe nyine nk'uko nsanga ntsinda nk'uko natsinze i Samariya buriya n'ahandi niko biri bugende. Ariko Pawulo yo kuvuga ati si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yafatiye. Yesu ashimwe. Aya ni amagambo meza cyane umukristo wese akwiriye kuba agendana umunsi ku wundi. Twinjiye mu gakiza kubw'amaraso ya Yesu kubw'urupfu rwa Yesu kubw'umusaraba wa Yesu kubwo kwizera Yesu wadupfiriye twinjiye mu gakiza twarakijijwe turi abana b'Imana. Ariko kwinjira mu gakiza ntabwo uvuga ko wageze mu ijuru. Dufite icyizere cyo tuzagera mu ijuru ariko kuva wakizwa no kugira uzaba ugeze mu ijuru hari urugamba turwana umunsi ku wundi umunota ku munota isogonda ku isogonda ko dufite umwanzi uturwanya. Uyu mukozi w'Imana Pawulo we yagiranije imibereho yacu abakijijwe yagiranije n'abantu barimo mu irushanwa muri atletisme ni ya marushanwa y'imyitozo ngororamubiri kuko barasiganwa bakiruka usize abandi akaba uwa mbere niwe uhabwa igihembo cya mbere
uwa kabiri agahabwa icya kabiri, uwa gatatu agahabwa igihembo cya gatatu. Ariko bose babirukanze. Kwirukanka rero kuri Pawulo yabifashe mu rugero rwiza ku Mukristo wese. Umukristo wese akwiye kubaho nk'umuntu uri mu irushanwa, uri kwiruka, utaragera aho afata icyo agomba gufata mu gihe amaze kurangiza kwirukanka kwe. Pawulo yitegereje neza, Pawulo akunda kwitegereza, noneho ibyo yitegereje akabishyira mu ijambo ry'Imana kandi bikaba ari byo. Hari aho yagize kutubwira iby'intwaro zose z'Imana. Aho hantu Pawulo yari afunzwe, noneho yitegereje umusirikare w'Umuroma umurinze, abona ukuntu uwo musirikare yambaye, areba inkweto ze z'uwo musirikare w'Umuroma wari umurinze, areba umukandara umusirikare yari yambaye wari umurinze, areba icyuma gikingira igituza umusirikare yari afite, areba ingofero ye, areba ukuntu umusirikare ahagaze n'ukuntu abyambariye koko, ku buryo mbese ubona afite intwaro koko z'umusirikare nyakuri koko. Pawulo aravuga ati uyu musirikare uko mubona, umusirikare undinze ukuntu yambaye, n'abandi ubone ko babaga bambaye nyine abasirikare b'Abaroma. Aravuga ati ngiye kumushyiraho kumukoraho icyigisho, asobanura inkweto nk'ubutumwa bwiza, asobanura umukandara nk'ukuri, asobanura ingofero irinda umutwe agakiza, asobanura icyuma cyo mu gatuza, byose abisobanura yifashishije umusirikare we yabonaga amuhagaze iruhande buri gihe, aramwitegereza, aramushushanya rwose, areba ukuntu ameze, amwigishaho, kandi izo nyigisho zafashije abantu benshi, n'ubu ziracyadufasha uko umuntu agomba kuba ahagaze mu gakiza n'intwaro zose z'Imana. Aha naho Pawulo yitegereje aravuga ati Abafilipi, nkwiye kubabwira uko ibintu bimeze. Abafilipi ntabwo bakwiye kubyina intsinzi nk'abarigezemo, nk'abageze mu ijuru. Bakwiye kumenya ko bari nko mu irushanwa. Pawulo yibuka ukuntu atletisme iba imeze, ukuntu abantu basiganwa, ukuntu umuntu yirukanka n'imbaraga nyinshi, kandi ukuntu umuntu aba yanabyiteguye, yanabyambariye. Aravuga ati ibi ntaka mbivugeho biraza gufasha Abafilipi. Pawulo aravuga ngo si uko maze guhabwa cyangwa mbe maze gutunganywa rwose. Urumva ko Pawulo yemeye neza ko icyo agomba guhabwa ataragifata, kandi Pawulo yemera neza ko uko yiyumva, nubwo abantu bamwemera nk'umukozi w'Imana udasanzwe, nubwo abantu bamuzi nk'umuntu w'igitangaza mu by'umwuka, ariko yavuze ko yumva ataratunganywa rwose. Nubwo ngo ntabwo ari perfect spiritually nk'uko byagombye kuba bimeze, ntabwo atunganye rwose ku kigero cy'Imana, ntabwo atunganye rwose mu buryo bwuzuye. Aravuga ati ibintu reka mbyigishe Abafilipi n'abandi bazumva ijambo ry'Imana bajye bamenya ko badakwiye kubyina intsinzi, ahubwo bakwiye gushaka uburyo baharanira gusingira icyo bagomba guhabwa, kandi bagomba guharanira gutunganywa rwose, bagomba guharanira kuba abantu mbese batunganiye Imana mu buryo bwuzuye, kuko yabonaga hari ikintu kibuze kugira ngo abe yujuje gutungana rwose. Abivugaho gutyo ahubwo tahubwo ndakurikira mbese nuvuga ngo ari kwirukanka cyane ngo kugira ngo hari ngo afate icyo Kristo yamufatiye. Pawulo yabonaga neza mu kwizera kwe mu buryo bw'umwuka, yabonaga Kristo, yabonaga Yesu ahagaze hakurya hariya, cyangwa ahagaze hirya hariya kure, ategereje ko Pawulo amugeraho ngo Yesu amuhe igihembo. Aho kugera kuri Yesu wari uhagaze aho hirya, aho Pawulo yamubonaga, Pawulo yabonye ko hakiri umukoro utoroshye wo kwirukanka. Aravuga ati ubu ngubu mumbona ndi gusiganwa kugira ngo mpabwe icyo Kristo amfatiye, kandi icyo kintu kiransaba gutunganywa rwose, icyo kintu kiransaba kuba umuntu uhora nirinda gukora icyaha, kandi ngerageza cyangwa se igihe cyose nguye mu cyaha nihana kugira ngo
mboneke nk'utunganye rwose, kuko icyo gihembo Yesu azagiha umuntu wamugezeho atunganye rwose. Cyangwa se nugera kuri Yesu, kuba uhageze kuri Yesu byonyine bihwanye no gutunganywa rwose, kuko Yesu ibisigaye utari wujuje arabikuzuriza iyo umugezeho. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ngo Yesu adufatiye igihembo, kandi aho ahagaze niho kuzura gutunganywa kwacu kuzuzurizwa. Ariko turacyasiganwa. Gusiganwa kwacu rero kuzuzuzwa ni uko tugeze kuri Yesu, ahari hasigaye akahatwuzuriza. Kuko Kristo niwe udufatiye icyo agomba kuduha. Ariko kumugeraho ni ukwiruka, kumugeraho ni ukwemera guhangana, kumugeraho ni uguhatana, kumugeraho ni ugushyiramo imbaraga, kumugeraho ni ukutita ku biri inyuma aho ukareba ibiri imbere, kumugeraho ni ukutita ku biguca intege ugakomeza ukiruka, kumugeraho ni ukwiruka, ni ugusiganwa, ni uguhatana, ni ugushyiramo imbaraga, ni ukumenya icyo ishobora kugeraho. Mbese kugera kuri Yesu bisaba n'imbaraga, kuko ntabwo wamugeraho ugenda buhoro kandi uri mu isiganwa. Aya magambo Paul yari yavuze kiriya gihe, ariko Umwuka yamishuriye ko uyu munsi nayavugaho. Abakristo benshi cyangwa se sinzi uko bangana, bashobora kuba batekereza yuko kuba baramaze kwakira ubugingo bwabo bihagije ko bageze iyo bajya. Hari n'abafite inyigisho zivuga ngo twamaze kubaturwa, nta kundi ijuru ni iryacu, twaremeye kuzajya mu ijuru, cyangwa se ibyaha byose Yesu yarabipfiriye ngo nta kundi twamaze kumwakira. Ariko Pawulo arimo kuvuga ko hari umukuru tugomba kugira. Byanze bikunze, kugera kuri Yesu bisaba guhatana, bisaba kwiruka, bisaba gusiganwa, bisaba kugira ubushake no kumenya icyo ushaka, no kumenya ko hari ugutegereje ngo aguhe icyo gihembo. Kandi bisaba ngo ushyiremo imbaraga zawe, kuko Yesu agenda adufasha, kuko imbaraga dukoresha si izacu gusa, ahubwo Yesu ajya aduha, nawe ajya aduha imbaraga, imbaraga z'umwuka zikaza kudufasha. Ariko tugomba kugira ubushake natwe, kandi tugashyiramo n'imbaraga zacu dushobora kuba dufite, kugira ngo Yesu nawe aduhe ize, ariko ziza zifatanye n'izacu. Kuko guhatana, kugira aho Yesu ari, ntabwo ari ukugenda umuntu aseta ibirenge, ni ukwirukanka. Kandi iyo umuntu asiganwa akenshi ntagenda areba hasi cyane, kuko hari ibyakurangaza bikubuza kwihuta. Ariko nanone mbese urumva harimo wisdom, harimo ntabwo nanone bagenda nk'umuntu uza gusitara, ugomba kugenda nk'umuntu utasitara, naho ugomba kunyura, ugomba kuba ahantu ubona ko hizewe. Ariko nanone ntuhoza amaso hasi cyane, ahubwo ukareba ukagira intumbero y'aho ugiye, kugira ngo umuvuduko wawe utagabanuka. Kandi ushobora no kuba wirukanka, abamwe bavuze impundu bati uzi kwiruka neza cyane, komeza, twagushimye, ugiye kuba uwa mbere, wamuciyeho, komeza nawe wamucaho. Abantu bari kuvuga bati ni byiza cyane, komeza, komeza, ugiye kugerayo ihute, ni byiza. Ibyo ni byiza koko. Ariko ushobora no kwiruka, hari abantu bavuga bati wowe nushaka rwose ntiwirukanke, wowe n'ubundi rwose nta umuswa mu kwiruka, wowe rwose nushaka wowe kuvangira abantu gusa. Hashobora no kuboneka amajwi anyuranye n'abagushima, ariko ayo majwi ntugomba kuyitaho, wowe ugomba guhatana ukwirukanka. Yesu ashimwe. Ibizaduca intege mu rugendo ntibizabura, ariko tugomba guhatana, kuko tuzi ko aho tugiye tugomba kuhagera, kandi tugomba gukoresha umuvuduko wo hejuru bishoboka, kugira ngo tugere kuri Yesu ufite igihembo cyacu akiduhe. Kandi nababwiye mu kanya yuko ubwo Paul yavuze ngo ndabona ntaratunganywa rwose, ndagira ngo mbibutse yuko nk'uko mbivuze mu kanya, iyo ugeze kuri Yesu niho ibitari byuzuye abikuzuriza. Amen, amen. Ni ukuvuga ngo turi gusiganwa, turi kwirukanka, ntabwo turi kwirukanka rwose nk'uko tugomba gutunganywa, ariko nitugera kuri Yesu byose bizaba byuzuye. Kuri Yesu hari umwuzuro. Amen, amen. Tugiye gusenga Imana. Bene Data muri mu rugendo, mujya mu ijuru. Bene Data, dufatanije agakiza k'Imana twabonye muri Yesu Kristo. Bene Data, turi mu isiganwa. Bene Data,
turi gukora ibyo Paulo yavuze hano ntimucike intege ntimucike intege Paulo yavuze ko nawe ubwe ari gusiganwa nawe dusiganwe rero si gihe cyo kwicara si gihe cyo kubyina intsinzi Satani we agize amahirwe wakwiri kubyina intsinzi kandi utaragira iyo ujya ariko uyu munsi twizeye yuko tugomba guhatana tugomba kwiruka nko Paulo yabivuze hanyuma tukagera kuri Yesu akaduhe igihembo atubikiye kasubire muri amagambo yo kudusoza ngo suko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose ngo ahubwo ndakurikira kugira ngo hari fate icyo Kristo yamfatiye Yesu ashimwe mureke dusiganwe tugire kuri Yesu mwami Yesu turagushimye kuri ijambo ryawe warakoze cyane ukoresha umukozi wawe Paulo aduhishira yuko kujya mu ijuru ari ugusiganwa turi mu marushanwa tugomba guhatana tukagira aho tugomba kugusanga ufite igihembo ukakiduha mwami wacu sabiye ubwoko bwawe bumva ijambo ryawe muri uyu mwanya n'abazabyumva ikindi gihe kugira ngo be kwicara be kubwira intsinzi hakiri kare ahubwo bakora ibyo Paulo yavuze muri iri jambo bahatane twirukanke dusiganwe tugire kuri we Yesu igihembo waduteguriye mu izina rya Yesu no byambaje amen